Nkubita. Nkubita se, nkubita nkwereke sha. Ariko ibintu mwihaye mura muzabishobora koma. Nibaza ari nka ingufashe nkubita se, akibaze ko ariko baribonye koko nzakurya ubibonera kasha uri aho ngaho se. Ese ni mwebwe? Ese ni mwewe ha wako wariye icyano kandi wako wakomye nyina. Ha, ariko ari ibintu mwihaye koko muvune se, nkubita muvune vuga se sha nkurye nzakurya ubibone. Oya nkubita ariko be wajya hakore kunsaza nzakwiha ku Mana isi ako ndeba ukuntu kaba kikaze ariko ari umukobwa Mana yagukoma njye nzakurya nkukubita se Yesu we nkurya ubibone nkurya se. Simpari vuga umuntu akomeze. Kubita Imana banenze baraguhenze barakubeshya ahubwo cyane ahubwo wanabyibagiwe. Udukwiye gusa munyaga mu nda utwiki Ubanke. Uba se nyine ariko ubundi kazimugira akanyara koko. Biba mu nzu njira. Guteka se ahubwo teka wowe sigara mu myotsi ngenda icomokeye akibazo umukecuru aricomokeye koko. Aho udateka. Akabarundi kazi muri Naho nkubita. Abarundi Abanyarwanda Abatanzania uretse gato. Wibaza- Nkubita nkutimbure kubita vuna kuri mumaze kwata kwata to abamugenga bakata mbafu. Kubita umuntu ariko ntukamujenjekere. Imana. Ese ni mwebwe? Niendelea. Kubita. Niendelee. Kubita. Niendelea. Mutimbure nongere nsubizemo. Bavu. Muhe. Chuga. Muhe sha mwarigeje. Adashya se.